Umugabo ukizanye dore nguyu aca mu byuma, igikapu scanner iza kugisikana. Urebe ukuntu scanner zikora, igikapu kigicamo scanner irabanza iragisikana, bakareba niki kirimo indani kandi batagifunguye. Umwana areba hano muri screen, areba ibiri mu gikapu, reba ibiri mu gikapu. Arabanza arapozinga, abanza arebe n'iki kiri mu gikapu. Kubera hano wari kuri kwandika ngo Nova Chak ni umugore mu majwi yarekodinzwe, amajwi yarekodinzwe nayo asa yumvishemo ijambo Novichok. Novichok ni iki? Novichok ni iki? Yatangiye kureba asuzume, ni umupolisikazi. Dutangira filime wa mugabo bishe amajwi yirikodinze ari kubwira umugabo baguze ibintu akahita anapfa. Umusore ahinduye igikapu, arebye ibirimo, abona uruntu rurimo rumeze nk'umusego rufite ibintu by'ibitsinga, arikanga, arikanga. Yarebye hano, arebye hano, abona ngo ni igisasu gikomeye cyane kandi kitagira umuti. Bya bisasu biba bimeze nka gaze muhumeka mugapfa, nibyo bintu bigiye guca ku kibuga cy'indege. Nyegasani, umusore yarikanze, uyu nawe arikanga. Ni igisasu cy'ubumara ndetse gikorerwa no bacyita Novichok, ni gishyashya ku isoko, cyamaze abantu kandi gikorerwa mu Burusiya. Nicyo gisasu ugiye guca ku kibuga cy'indege. Ni igisasu bita ngo ni umwicanyi udasanzwe, cyo mwuka bahumeka. Ntabwo ari bya bisasu biturika, ni ibisasu bifunguka umwuka ukazamuka, abawuhumetse mwese ubwo ntabwo bishobora kuba bigenda neza. Homeland. Urabizi, mpamagara kuri Homeland Security nyine, ababwire koko muri iki gihugu harimo ikibazo cy'ibyerekeranye. Yararebye arikanga. Buriya ushobora kuba wareka ibiyobyabwenge bigacaho, ugatabara chéri wawe wenda kuko ashobora kudapfa, abantu bakajya kuba ibyo biyobyabwenge. Ariko sibaze noneho igisasu we yahise ahamagara uno mugabo yari amaze guca, ahita amuhamagara. Garuka hano. Areba boarding pass yiwe, areba ahantu yerekeje na nimero n'indege ari.